malayika gusanga umugore iyo urugo nta rubyaro bareba umugore kandi hari igihe umugore wababyara ari ku mugabo atabyara ngo aramusanga urugo rurimwe ubukene bareba ku mugore muzarebe buri gihe Imana iramanuka ireba nyiri kibazo nimumvugire ngo ireba nyiri kibazo ireba nyiri kibazo ireba nyiri urubwi ireba agahinda yari afite ngo aramanuka aramusanga marayika ubwe umugabo adahari umugabo ataricaye aramubwira ngo umva Imana iraguhishe Imana irakubumbatiye Imana iragucikiye Imana iraguhagurukije Imana irakurinze haleluya akira amavuta y'Imana haleluya akira gutabarwa haleluya Imana irakubibye mu izina haleluya ya arakoze cyane nanjye ndashimira Imana kuba ndi hano muri Shiro ndahakunda cyane kandi ndashimira nubundi Bishop wantumiye nshimira abashumba bakora na bose nshimiye mwese Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu nshimiye Imana yanyemereye kuboneka hano ndashimira na madame wampaye uburenganzira akajya mu kirori wenyine ariko ndaza kumusanga iyo nimva hano Imana ibampere umugisha ni Bishop wacu ne wampanuriye ko Imana igiye kunkura kuri moto kandi moto nyivaho Rumva karisa wa rero. Yabimbwiriye muri biro mu gihe hariho muri mu rugo cyane dukora umurimo w'Imana nanjye amavuta ye ndayubaha cyane kandi numva hacyo bintwaye. Wundi ujyana n'impumyi akenshi mugonga igikuta. Ariko ujyanye n'abantu barebana urahabona. ikindi kintu namenye kwihuza n'abanyamavuta hari icyo bimara. Mu byigisho ndimo ntanga bijyanye n'iki twita karande n'amateka haraho nabwiye abantu ntiburya yuza ubwenge ntukihuze n'amabandi kuko wazabibandi abantu bagira amavuta y'ububandi mabi ukabisarigoma ukabi ariko hakaba n'igiye wihuza n'amavuta mazima rero ndashimira Imana ko naboneye umugisha muri uru rugo reka mbyite urugo mureke mbyite urugo kandi imvugo ntago muyumvise mureke mpite mu rugo ko mwitororo hinjira nk'abantu benshi ariko urugo rurarwamo na banyirarwo se murabyumva rero hari kintu dukuye kumenya iyo wihuje n'amavuta amavuta murahura ngiye kuba nziranye na ba bishop nkanziranye na ba revera n'abandi benshi nanjye bishyira muri ayo mavuta nkumva nguwe neza ngahitamo guca bugufi munsi wa mbere yarambwiye ati nshaka kunsura ariko nshaka gusangira na bene koze Imana yanjye ngiye gusangira na bishop gute niko menye gusangira na pasteli hano muri Lagarete yiryo anjyana ahantu kuri ati baguha iki numva rero nkubwire ku mutima ariko ndaceceka ubundi ujyanye n'umusirimu ntabwo umubwira ngo bahite bampereza icyo rwo ati ibyo ufata nibyo mfata hari abana bagusura mu rugo baza ni nkuko agahera ukaguru nyiri urugo atarafata wawisha amahame awisha mahame ubwo rwo ndashima Imana nakunze ikintu cy'amavuta buriya gikomeye hari abadamu babiri muri bibiliya bajya bantungura umutima wanjye nkumva uratigise umudamu wa mbere ni umudamu witwa Rahabu wari wakoraga umugabo wo kwicuruza byonyine ntacyakoze ntibatubwira abo yanduje ntibatubwira abo yahemukiye ngo ariko ngabonye abantu binjiye muri Yeriko aravuga ati aba bantu ntago bari mu bakiriya banjye biragatsindwa ku inda yakubona nk'umukiriya uri umugabo ni ikintu kibi murabyumva ariko yemwe ntakubone nk'ubukristo ngo arabitegereza abona amavuta bariho ntabwo bari mu bakiriya bi ngahubwo arabahisha kuri nyamibwira abagabo bagenzi banjye ntumunsi nda yakubonye nk'umukiriya uzaze tugusengera urapfuye umunsi umusore yakubonyemo indaya y'umukobwa urapfuye bajye bakubona kutandukanye utuye Nyamirambo utuye mu migini utuye muri karitsiye mu kazarusenya hepfo yo kure ariko babona uri umuntu udasanzwe aho hantu ngo rahaba bitegereza babonamo ikintu ngo arangije arabahisha arabwira ati namenye amakuru numvise ibyo Imana yakoze ngenda abahisha nakunze ikintu kimwe ngo baje gusaka bashyira hejuru y'inzu
ubundi ushaka imana ikuzamura gushira abantu hejuru yawe hano ashaka ko tubavuga batatuvuga tubaririmbe bataturirimba tubatera indabo badutera amabuye hago bishoboka haleluya ariko uzahitondere biri aravuze ngo mu bw'icyubahiro ngo umuntu ashyira imbere mugenzi hari igihe bagushyira imbere ahindukira ugasanga abigendeye arije ngo kubw'icyubahiro umuntu ashyira imbere ahindukira ugasanga wapi ntibahari hanyuma ngo abashyira hejuru y'inzu arangije ngo abatasi abaje kuhahiga bagiye abahiga bagiye numanuke arahabwa ati nubwo hano bakinze amarembo ariko inyuma hano hari inzira ihari ahabwa ati nimva nimugaruka ntimuzampitane icyo mu ntwara baramubwira ngo nuko nyarutse uzagutwara iri dirishya duciyemo unyuzeyo ushyira akagozi kandi bene wanyu bazakira kubera we nta kindi akoze ntiyatuye ahubwo yihuje n'amavuta yirinze gusebya no guteranya ahubwo yihuje n'amavuta hari abantu benshi babura ibintu kubera kutihuza n'amavuta urumva ituro ryo kubanyuza mu idirishya yiyubakiye niryo ryabaye n'inzira naramukunze burya Rahabu yinjiye mu gisekuru cya Yesu kandi ntahagiye gukizwa oya kubera ko yihuje na nkunda undi mudamu yitwa Rusi ndamukunda n'umutima wanjye wose rwose ndamukunda cyane aho yabwiye nyirabukwe ngo winyingingira kugusiga winyinginga ntabyo nkora avuga ibintu bitatu ariko igikomeye cyari kimwe ubwa mbere avuze ngo aho uzagwa niho nzagira gute icyo ntacyo cyari kimaze ni ibisanzwe kabiri akora ikindi kintu nacyo cyiza ariko kitari cyiza cyane aravuga ngo ubwoko bwawe ubwo deja yikuye mu wamo wabukazi ariko asigarana ijambo rikomeye aravuga ngo imana yawe haleluya haleluya nizaba imana nuko abantu bica karande ubundi cyuta kwihuza n'abantu basizwe kwihuza n'abantu batagira umururumba kwihuza n'abantu babohotse kwihuza n'abantu buzuye umwuka wera kwihuza n'abantu ufite icyerekezo kizima rero kwihuza rero na bishop wanyu ntago byantera ubwoba ayose amavuta niho nyakomora buriya rero ahubwo nanjye buriya kera nzagira gutya mubone nzanye ituro buriya hari umunsi umwe nzabatungura ntabatumiye ntanavuze mubone ndaje ndazamutse nti mwampa kanya ngashima mubwiye ntakira amata mubyeyi kandi wewe nta kandi ngarukiye aho ngaho ni protokoli asifiwe bwana nawe yinjira mu gisekuru cyane ariko yavuze ngo imana yawe niyo izaba imana nzi ko isi nkurikira ikabibona hari umuntu umwe ntavuga mu gihugu arimo yarambwiye ati ariko ibyo bintu uvuga nabibona gute ndamubwira ntumva rero ngiye kuzakoherereza bibiliya nti nawe mubwira ibyo ari bukore akihagera ndavuga nti nguhaye ibintu byose imana yampaye ukwenga amafuti yanjye kuko ntabwo ndi marayika ntuye mu isi murabyumva ariko yifuje kwigisha nkanjye ariko ntazifuza intege zanjye rero hari utihuje n'amavuta narimvuga icyo apostle arasoba na apostle n'ubundi ntacyo bintwaye uzaba ukamugere hakurya no hakuno hose isi ni yanyu yose ahubwo ikibazo ni wowe ukwiye kugera nuko utaragenda ntugakunde guhora bagutekera nawe uzitekera inkono yawe ariko ndabivuga ndeba hirya ntabwo ndi buharebe buriya uzi kumanutse ugasubira iwanyu hepfo iyo ngiyo utari ko mwaje mukahande bakombaye serire bigende bite ya noneho twihuse reka nisomere ijambo rindimo mubyeyi yavuze ngo si iryo jambo ni ry'imana ngo cyangwa yarihinduye ntabwo yarihinduye gusa hari akantu yongereyemo haleluya haleluya nimunyemerere twinjire mu mavuta aremereye ibi ndabikunda nagira ngo ushimire ku mugaragaro nisho mbashimire nshimire reverend nshimire pasteur nshimire umuyobozi mukuru cyane buriya mwese mbashimire ni amahirwe
kwitariki ya mbere ubundi uyu mwanya ubari w'abashumba bayishumbye bayobora uyu mwanya wari abantu banyira urugo ahanda aho twabaye keraho nta nundi muntu wakwigisha ni umubyeyi uvuga ibyo umwaka ro kubana mwanyemereye nkaza reka mvuge ngo Imana ibampere umugisha nari ngiye ukora kwa bya bindi bya gutya nibuka ko ariko byagenze fite ijambo rikomeye ni ijambo twasomye kare n'ubu ngiye gusubiramo ariko hari yongeramwe umurongo umwe gusa wonyine ku mugabo witwa Manoa ni ibice 13 ndumva ariho nibuka nza twasomye abacamanza bice 13 ngirango numuro uhere ku murongo ariko kubera kamasaha ashaka gufatirana nkinjira mu buhanuzi nkuko Imana yabumpaye ndiyumva twasoma umurongo wa 4 wonyine aho ngaho aho yagize ikiganiro Navuga ngo intego y'ijambo Imana yarayimpaye usibye ko ndi mu modoka nza yongeyeho n'irindi ijambo ijambo ryambwiye ngo uwiteka agiye kuba biba Icyo bita kugira gute imbuto biba n'imbuto nzima yatoranijwe Imana inagutoranije rero reka tubaye amagambo y'Imana hanyuma tuyaganireho umwanya muto cyane dusenga Imana mbashimira kandi nukuri gukiranuka ndakomeje biragoye ariko ndakomeje intambara zirakomeje kandi giye harukuntu maze kugira izindi imbaraga zishakije zo mu buryo bw'Imana uko abantu bandushaho kundwanya ariko ndushaho kugira imbaraga ubundi bwinshi bw'abanzi ni ikimenyetso cy'imbaraga maze kugira kuki mutabyumvise ariko ubwinshi bw'abakurwanya ni ikimenyetso cy'imbaraga ufite hago mukumvise ubwinshi bw'abakurwanya ubwinshi bw'abakuvuga ni ikimenyetso cy'imbaraga ufite kandi abantu benshi ntabwo ibyo bintu babimenye ahubwo uri hina mwami baramvuze baranyishe barakada byo vuga ngo kweri mwami nahangeze ku buryo na igisi na igereke na wayizede bamvuga usiko ndi cyamamare ukaburi kansorinze ukaburi imamye kaburi papye kabawuzuye umwuka wera kuko ubwinshi bw'ibiguhagurukira none se ko mwatuye mu byaro inzi irimo ubusa harusigaye ikinze ko mutanyumva inzi irimo ubusa harusigaye ikinze ariko igipangu kiri nk'ibintu kamera abarinzi abazamu kuyicunga senyenge gucungira kubera ko hari ikintu rero kuba abanzi bakurokutara amasende poyale kubuvugwa kubuzengurutswa n'imbaraga z'abagome kubuzengurutswa n'amagambo kubuzengurutswa n'induru kuba nuwa muzuraga uyu munsi yaguhagurukiraga ni kimenyetso cyahugeze kandi cya kabiri ni kimenyetso cyaho wenda kujya ni kimenyetso cyaho wenda kujya kuko aho uzajya ntihasa naho uhagaze aho uzajya hatandukanye naho uhagaze igero iyo ugiye kurangara aho uhagaze ngo kuko bamvuga mbigenze gute ngo urumva ngo ndacuruza ngabajura nyine bajura se baza nta bihari arabona hari umuntu ukinga inzu ya nyakatsi mwari mwamubona mwebwe njye Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kuko Imana igiye kubaha kubyara ku mugisha yabasezeranije yarangiza ikaba biba urusaku rw'induru rwihorere ubundi imodoka iza n'indi ntago imodoka iza n'ingorofani umwana azana n'undi ntabwo aza wenyine ibintu rero ni ibintu abantu barangariyemo bari muri 20 yaho ngaho ngo urabona ngo kera ngiyo burya n'umuntu muhura ukanango nuko wabaye ngo heruka kera dismeze gutyo igihugu utariko ntago uri umwana mwiza wambwiye ubwo kibyiza biri hehe hari umuntu ugusubiza twisomere ijambo ry'Imana ibice yarandayazira rwose bajye bambwira ko Kanani hagendeka ibice 13 murongo wa kabiri numva reka dusome kugira ngo murongo wa kane kugira ngo wa gatatu n'uwa kane ho twihuteho gakeya haravuga ngo wa gatatu marayika w'Uwiteka
marayika w'Uwiteka yereka uwo mugore aramubwira ati dore uri ingumba ntiwigeze kubyara ariko uzasama inda ubyare umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya Imana nishimwe cyane. Mbagireho umugisha dusimbukire mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya, ntabwo ari Zakariya bamwita Zekariya ubundi, ni ndanahaza ari kuwashaka yahabona ngendana yo kujya bijya kungora ni bice 10 murongo w'icyenda haravuga ngo nzaba biba. Zekariya nzaba biba mu mahanga mwahageze wahageze nasome cyane haganda hagera vuga gusoma nta kibazo gira vuba. Zekariya ibice 10 umurongo w'icyenda ravuze ngo nzaba biba mu mahanga bazanyibuka bari mu bihugu bya kure yego bazabana amahoro n'abana babo yego kandi bazagaruka. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen. Hita usoma n'ubundi muri hangana ndabihuriza hamwe hita uhuza n'ijambo ryiza cyane nkunda Hagayi bice 2 murongo wa 5 dusenge dusoma ijambo byo ndabihuriza mu ijambo rimwe gusa haravuga ngo nkuko nabasezeranye mu Egiputa umwuka wanjye akabakiri muri mwe ntimugire ubwoba. Siko handitse Hagayi Hagari haba kuki ni Hagayi mwabonye ibice 2 murongo wa 5 Hagayi ibice 2 murongo wa 5 Avuze ngo nk'uko isezerano nasezeranye namwe riri mu gihe mwavaga muri Egiputa umwuka wanjye ukaba ari muri mwe ntimutinye mugire gute ntimutinye icyo ndi bugane byose ni kondisiyo niba umwuka kiri muri mwe ntimugire gute. Ijambo ro duhereyeho n'umugore ibiri itavuga nimumvugire ngo n'umugore ibiri itavuga ntabwo tuzi izina rye tuzi rya Manoa waruraho ariko abambere nabasobanuriye kuko burya ngira nabo nigisha biranga icukumbura ngasoma mu rurimi rundi rutari ikinyarwanda rutari igiheburo cy'icyarameya ndetse ukimukira mu kigere cy'ugasoma haranditse ngo amwanga ngo marayika aramubwira ngo dore uri ingumba itazigera ibyara. Ni ukuvuga muri uwo mugore nta kubyara kwari kurimo. Nuvuga ngo yari afite imyaka ikuze ariko kubyara ntikwari guhari. Kandi bagasobanura ko kitari ikibazo cy'umugore we ahubwo Manoa niwe utarabyaraga. Bitera marayika gusanga umugore iyo urugo nta rubyaro bareba umugore. Kandi hari igihe umugore wababyara ariko umugabo atabyara. Ngo aramusanga urugo rurimwe ubukene bareba ku mugore. Muzarebe buri gihe Imana iramanuka ireba nyiri ikibazo. Nimumvugire ngo ireba nyiri ikibazo. Ireba nyiri ikibazo ireba nyiri urubwa ireba agahinda yari afite ngo aramanuka aramusanga marayika ubwe umugabo adahari umugabo ataricaye aramubwira ngo umva wari ingumba itabyara ahandi itazigera ibyara ariko uyu mwaka wa 2022 wewe wateraniye muri Shiro haleluya wowe urimo nkurikira hirya no hino hari ibyari byarabaye ingumba mu buzima bwawe aramubwira ngo uzabyara umwana w'umuhungu asifiwe Bwana ariko uzabyara umwana w'iki kandi byumvikane muri we ngo umudamu nta kibazo yari afite ariko yarageze mu myaka yo kubyara byararangiye yarahanaguye yarakuyeho wa mugani w'iki gihe avuga ati kubyara si ibyanjye ariko mbabwiza ukuri ibyo wavuze ko atari ibyawe nibyo bigiye kuba ibyawe. Satarabane ibyo wavuze ko atari ibyawe nibyo bikuye kuba ibyawe arababwira ati ariko wirinde ijambo nyamukuru nakuzaniye
Imana igukuyeho ubugumba. So ubugumba ko kutabyara umwana mu nyumve neza, ubuzima bwa rubugumba. Business yari yaragumbashye. Akazi kawe kari karagumbashye. Ibyo wakoraga ntibyabyaraga. Haraho winjiraga ntibyemere. Watera intambwe ntibikunde. Azikuwa ariko Imana dukorera, Imana tuvuga, Imana turirimba, Imana ya Bishop, Imana ya Refera, Imana ya muri Shiro, Imana ya muri Korari, Imana ya Israheli iravuga ngo uyu mwaka uzagira gute uzabyara. Vuga ngo nakire kubyara mu izina rya Yesu. Akira kubyara mu izina rya Yesu. Business yawe nibyare. Business yawe nibyare. Amashuri yawe nabyare. Abana bongere bige. Abana bongere bagere kure. Ohereza abandi bana muri Canada. Ohereza abandi bana mu gihugu cya kure. Aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara. Kazindaro mushumba baguha kazindaro kare sebo muhereza kazindaro bivuge navuze ngo hari ibintu si yo mwijima wundi itarera twemereye atari byacu eh nkomeza mvuge nuko wango nkabura nka chave wit ikande banga ibisi byawo konosh ngo ntwayo bak wayigere mbere ngo rekaga ngo birane iby'abakire byari ukuri wari ingumba itazije. Hey! Ntabwo bari barabyibeshaho! Byari byo! Wareba uriya mwana wo mu bantu ngo uriya se namunyura ngo uriya se namubona. Mushumba komeza ariko njye nta kibazo mfite. Mbabarira mva njyewe rwose urabizi ko nabohotse. Mu bimenyetso birenga ko nabohotse ndafashwa. Fatiraho ngaha! Hari ibintu! Ese harama karo agura aya naye ariko bigiye kukube yego la kosemande ariko bitakubereye muri 2021 uyo mwaka birakubereye mwese ryacu birakubereye ihanorere birakubereye uyo mwaka nibyawe bisohore kubyara kubona ryacire. Azo talabasi keri amase. Nyamara mushumba ngenda Bishop nukuri icyo iyo mikoresha imbere yawe. Mureke dukore ibikorwa bikomeye. Ngenda fashijwe buri. Sikwara umuntu ubwo utari ko hari amakaro meza ngo yosayange. Sibina 12 nakwezo arongorwa ngo yango simbizi ngabasore bari hese. Hari ukubwira ngo ariko ngabasore rwa bazenguruka hanga abakobwa bacu bakoreye Imana barongorwa n'abangurwa bazenguruka. Bazenguruka bambari ipantaro hano bagenda ugira ngo bari bagenda bakandagira mu magi gushyo bigira gute wa hari Yesu we aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara hari amahirwe utabonaga hari amahirwe abantu bari barakwambuye hari amasezerano abantu batabonaga aramubwira ngo ari kuyu mwaka haleluya uzabyara. Uzabyara. Byara nzu nziza. Tura mu nzu isobanutse. Hagarara hasobanutse. Ambara imyenda isobanutse. Ambara amasaha asobanutse. Yego. Injira mu cyubahiro cyawe. Professor. Yesu yari yarakwambuye. Professor, man of God. Uzamure haleluya. Haleluya. Ngo tunywere icyayi he. Ngo kuri Cosmos yarahari. Oya ni Marriott. Ni Marriott. Ni Blue Radisson. Ese nkugura imyenda he ngo na Nyabugogo makorombe. Yeah! Aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara. Wari kuzakandagira mu modoka. Ariko itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere muri Shiro tuhagaza hano. Ukuntu si kureba ngo bira ntago ari ibyawe. Shimere awas. Litakaya baba tu. Andori arase. Oya nimwakire. Nimwakire umubyeyi arimo araduhanurira gena tuje.
yantumye ariko natuje imana imwe yavugira muri we ntabwo navuga ari mavuga wapi imana imbwiye ko iguhaye imodoka ndayakira eh ha imodoka uyu mwaka uzamamazwa Kahumbiri de bunu diyor hanımız, galiba bunu zanjewa hangi tanso, na hangi rangon diye ne çeleş. Umun diye ne diyor bu kim bana guhen dedi. Ne diyor ne çeleş? Ben o hazmi numu gibi. Garotsa, numu gire kün dedi, ni muhay. Ya mayın, ya mayın. Haraban matatı, masa kaçırıp guhanoz yan. Nerede nerede? İyi ama tabi tuhaf öyle tabi tuhaf. Apostol. Murakoze kumuburenganzira. Nukuri kirazira kikaziririzwa. Umuntu Imana igiye kumuvugisha ukahita uvuga nayo ubukoze amakosa. Kandi lokota ya sinemahe. Kate kosis folaya. Uwo muziki waburiye nshaka kubyina ngiye. Mushakira inkongomani nziza n'ubashaka kwizunguza ukuntu. Ariko muhere kuri rumba niho biryo umva aramubwira ngo ntiwari kuzabyara ntiwari kuzacuruza ntiwari kuziga ntiwari kuzatera imbere ntiwari kuzaberwa iminsi yarishize aramubwira ngo ari kuyu mwaka ugomba kugira gute kubyara suga kumutagashizemo mbonye kunze ugaceka ariko haleluya ibyo muryango utaguhaye imana irabiguhaye muri uno mwaka ibyo abantu bataguhaye imana irabiguhereje shiramo haleluya akira akira umugisha w'imana ku buzima bwawe Nubitwara mu kwezi kwa kabiri urambangamije ndashaka muri ya minsi 10 numvise mu minsi 10 baguhamagara bari baragusuzuguye mu minsi 10 wongera uje kurangura mu minsi 10 wongera ubone umugisha mu minsi 10 Imana igutuze mu nzu yawe mu minsi 10 Imana iguhe icyerekezo twa ntabwo turindira mu kwezi kwa karindwi ahubwo kwezi kwa mbere Lema yasiterebo hari alabasen twasomye ijambo muri Zekariya nzababiba
uriya mugore yatabyara ntiyari kuzagira ubundi ubundi munezero nzaba biba mu gihugu kandi nica mahanga aya mahanga si Kongo si Zaire sahandi ahubwo ayo mahanga n'abaturanyi bawe batazi kimana yakuvuzeho batazi ko imana yasezeranye Imana yakuvuzeho batazi amahirwa kurimo batazi iyo mwavuganye abantu baguha iminsi Imana ikaguha umwaka abantu bavuga ngo ibyawe byararangiye Imana igakora ibitangaza abantu bakora ibintu byose bikagenda uko ngubu reka twikomereze muri rasote zima shayala telemase hari abantu baje muri Kigali bavuganye n'Imana Umuntu wese waje Kigali nuwahavukiye akinjira muri Shiro yavuganye n'Imana abatazi ikimana mwavuganye aba ni babanyamahanga bawe Yesu we yo nyakubaha bishop ndimo numva ikirere cyafashwe kandi Imana yakifatiye kandi mwakiziritse n'injoro ntabwo ari uyu munsi Mumaze igihe mwaraziritse ikirere kandi aha hantu mpagaze ndimo ndumva Imana imbwira ngo none hirahatuye nta wundi wayihamagara ngo igende hari ingumba zigiye kubyara hari abantu bagoye bagiye gutabarwa amavuta yinjiye mu masezerano mugisha w'Imana ukomeje kubana namwe reka nkubwize ukuri kamvuga nk'umurevera noneho giye kuvuga nk'umurevera revera ndi ntamba base mvuga ku Imana ivuze ku Imana ivugiye muri iteraniro giye kubona mbona aha gutyo igikarabiro kinini gikomeye Imana irangije ngira ijambo rikomeye ndimo nigisha kuriya Imana irambwira ngo nahateretse amazi y'ubuzima haleluya gusa akantu kanteye ubwoba ni kamwe nuko abinjiye vuba bagiye kuzayanywaho kuruta mwe mwabanje kujyayo ko mutamye ibyiza yuko amazi ateretse ahangaha ni bya bindi muzi ko muri 22 hari abagiye guhera muri n'ibyabindi abandi bagatabarwa ijwi rirambwira ngo mpateretse ikidendezi rirongera rirambwira ngo uyu mwaka wa 2022 haleluya Imana izamuye abantu mu buryo bw'ibitangaza kuko ngo mukivuga irimirumva mafuta aya setoria mafuta kambivuge nkamushumba pe ndimo mbyitegereza mbona bishop arahagurutse ijwi rirambwira ngo ikiganza kiburyo cye kimwe gusa nta nubwo azongera gusenga ko nimuvuna ngakarwara umutwe nukugira gutya ngo uwiteka bikore gusa haleluya mafuta prophesy haleluya haleluya ibi Imana imbwiriye aha ntabwo ndi umutubuzi ndi umusaza sinshonje sinabuze icyo ndya ntabwo nje gucinya inkoro ndimo ndadikuwa sandoterima and prophesy mafuta areko tutase prophesy zaramisa prophesy ndagira ngo nisabire bishop wacu haguruke nagenerere mubwire ikintu Imana iravuze ngo ikiganza cyawe kizamure yego kunda gutanga ikiganza kimane iki kiganza kimane ko hari aba hari bagenzi bacu badafite amafuta ubundi leta yarabyoroje na covid wagize gutya bisari cyangwa gutya bagakora pandemi sawa ibyo mvuga nda mfite umva twumvikane umusibejo nzafite anniversaire ninjiye mu myaka 56 nta kinyoma kindimo ubundi imyaka yacu n'ubwana n'ubunyangamuga umva ku witeka vuze icyo kiganza kirinda amabandi ataragera professor
amabandi bagenzi bacu ngo afite amavuta no kibime wakibonye ndakurahije ukuri imana imbwira kuri iki kidendezi irambwira ngo uzajya uzamura ikiganza gutya gusa mafuta Hallelujah! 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 Ndagira ngo pastor bagenzi ba ukuri babwira ikimana n'ubwo. Prophesy. Prophesy. Reka turi gusaza pastor muhaguruka. Saba. Imana irambwiye ngo mwakoze muvunika mwenyine. Ngari kumwukaje kwikorera. Andazanye inkonesha ati. Umwuka w'Imana inkonesha ati mu rusengero. Iya mbere ni igondo igarura abantu baragiye kuzerera. Ya kabiri ni kubita ibyonyi. Kubita ibyonyi tu. Nganze kunyakira none se bakwakire kandi uri cyonye iya gatatu professor umvugire ngo iya gatatu professor nabonaga ari inkoni iriho umutwe umeze nk'inshinge baragiye cyangwa inkuyo ngo mugenda muhungiza gutya ijwi rirambwiye ngo harakayaga keza itanze hari amahoro itanze professor uburyo ibikoze hari uburyo bizanyemo nuko imana professor hallelujah murakoze mafuta cyo kiganza kimane kiganza kimane yitujya mukabanga ndakubwira kimane hari igihe umuntu ahagarara iruhande rwa batari ukuzamura ahubwo ari ukumanura niho saravuga ijambo rikomeye Yesu we mafuta olala Ndabona isayegeze ngiye no gusoreza ahangaha buriya hari ibintu umuntu abayumva kwiye guceceka ko ndapfuye neza burundu hari igihe uwigisha ukumva ubuze uburyo bitwara ariko Imana iravuze Hallelujah kandi I'm telling you kambugize ukuri hari igihe twigisha ukanabwiriza hakaba n'igihe bikugora bitewe n'ikintu urimo reba dore imana igiye kubabiba imana irababibye kandi muzareba umuntu atera igishyimbo kimwe hakazamuka bibingana gute urumwe ariko imana igiye kugira mwinshi haleluya ikubibiye hagati y'abanyamahanga haleluya ikubibiye hagati y'abanyamahanga professor harabavuze ngo nturi hari kugiye kubaho Professor. Ya ugira ngo nzababiba. Hallelujah. Namwe muzabana n'abana ba. Usibye turi hano mu Rwanda. Uzikore n'abandi bantu batuye hirya usanga umugore abakenye umugabo wa muri Amerika. Ibyo Imana igiye kubikuraho Imana igahuza umuryango. Professor. Ubundi uyu ni umwaka wa connection. Hallelujah. Kuduhuza n'imiryango. Kuduhuza n'abadusize kuduhuza n'abari baradutaye kwibuka izina ryawe haleluya kwibuka karitsi utuye bakibutsa umujyi utuye bakibutsa inzira uhagaze bakibuka yuko ababyeyi bagiye kwibukwa n'abana haleluya ababyeyi bagiye kwibukwa n'abana babo haleluya imiryango igiye kwibuka abavandimwe umva ko ijwi ry'Imana riri kumbwira haleluya irambwiye ngo igiye kukwibutsa abari barakwibagiwe haleluya Icya kabiri ijwi ry'abarozi n'abagome bagiye kuzabura icyerekezo uhagazemo Imana iraguhishe Imana irakubumbatiye Imana iragucikiye Imana iraguhagurukiye Imana irakurinze haleluya akira amavuta y'Imana haleluya akira gutabarwa haleluya Imana irakubibye mu izina haleluya mafuta Ari muzi nibindi nakabwiye umuntu umva ko witeka avuze ibi mbihari hano Imana giye gukora ibitangaza ha ibyo birahagije noneho twabonye ijambo ritubwira ngo niba uko nasezeranye namwe ndikunda mu cyongereza ngo if my spirit remains in you as I told you when you come out of Egypt don't afraid Hezandoriyama niwe mwuka w'Imana kiri muri wewe nkuko naguhaye isezerano kivuka
umwuka kabatuye muri wowe ntutinye amadeni ntutinye haleluya ntutinye abagome ntutinye abagambi ntutinye abantu bose mafuta ahubwo haleluya sawa niba umwuka w'Imana kiri muri wowe nyakuba bishop nicyo kibazo turahanura ariko umwuka w'Imana ntukiri muri bo iyo niyo condition marayika abwira umugore wa Manowa nubwa mbere nabonye Imana yinginga umuntu iramubwira ngo ndakwinginze wirinde ibisindisha wirinde vino kandi ntukanywa ntukarye icyanduye mwisi y'umwuka wirinde amagambo yo muri karitsiye wirinde amagambo y'abahanuzi bapfuye wirinde abantu bakubeye cutura twika niba twika hazashya wipfa kwaduka kuba hanuza ubonye utazi soko banywereyeho haraba kwaga bagumiwe haraba hungu bana basahungu no baragumirwa harya haraba gore barandaye kugera ku ntego hari business zapfuye kubera ko bagiye kwihuza n'abahanuza utazi amazi banywereyeho doririba irahari cyangwa ntabwo rihari Irahari. Ubuhanuzi cyangwa ntibuhari. Burahari. Imana irahari cyangwa ntihari. Irahari. Hari cyo mwaburiye ahangaha. Hallelujah. Kuki. Abasenga. Muva ngo ndabanyongo. Ngo sharaga. Ngute. Hano bakubesha gusa ngo harugeze kumuhanurira kera muri 1993 duhuriye Kanombe nikuriye nk'imyenda y'akazi arambwira turaho ntindaho ntambabaze ndacyakomeye ngo mvu ko witeka vuze ngo centre de santé Kicukiro randi kuruza akagira inkuru ntishyiramo numve ngo TV ya kari umusoro byongera gaciro centre de santé ko nyizi randi kuruza ko nyigenderamo ubwo Imana inkunda gute ariko ngo ngumusore ngo haguruka ndakubonye ngo haryura umusore ngo ndiwe Imana igukoreye ubukwe kuko atavuze mbere ataraguhagurutsa mwaretse mukanywa ku isoko y'abahanuzi bazima haleluya icyo mvuze muracyumvise ariko hano hari ubuhanuzi cyangwa ntabwo buhari amavuta arahari cyangwa ntahari hari icyo mwaburiye muri uru rugo se hari isoko mutanywere muri uru rugo se kuko ujya kusanga abantu banwigira oya ntakuzerera ndagira ngo nkubwire mushumba wanyu arabizi nta nimero y'umukristo ngira hano ukeretse ya pastor Jackie nawe ujye umpamagara ko nge ntabwo ndi umushumba wawe sindi n'umuhanuzi wawe iyo nje mba ndi munsi y'amavuta yawe akwihera mpaka nimero nzaguhamagara urampa icyacumi ndagushumbye urampa ituro ndagushumbye nzagushyingira nzakubatiza nzagusengera tuzahurira he no kugushyingura kushi nahaza se abwira uyu mugore ngo impamvu uzabyara uzirinde abantu bazize kutirinda sinzi niba mbabangamiye ariko mu buzima ngendo naho imyaka mfite nabonye umuntu agira umuganga we akagira umukoresha siporo akagira n'umuntu umusengera umushumba umuyobora iyo ugize abashumba babiri urona iyo ugize abaganga babiri ntibemenya kuvura neza iyo ugize abagabo babiri abaganga ba siporo hari ukuvuna umugongo kandi urwaye ariko intama za kino gihe zira abwira uyu mugore ngo se murandakariye kinywa cya muzee kinanuka semi wongo kabisa ndagira ngo nguhambirire muri iri torero nguhambirize umugozi w'umwuka wera unywere kuri iri riba uko turaba kuri YouTube twigira gutya wapi tega amatwi mwumve inama nziza icyo tumva usanga abashumba
ngo nta mavuta hari nese mavuta bashyira kuzuba ariko mwabaye muto iyo umuntu avuye kuri toilette agakaraba muhereza yaba amavuta atangwa n'igikotori baguha parufe urashaka parufe utarabanza no gukaraba mu ntoki Imana iramubwira aze pinge rwose ngiye kwigisha ndeba ku ruhande ku muca amasaha kuko iki gika nta kivuze Imana yankubita ngo tega kamoto yumbwiye ngo tega kamoto mtambwanye ntabwo ndi kabwera je niko mbasobanurira pe mubahano sinjya njya mu rugo rw'umuntu bari we wese kukaguha inyamaze akaguhana idoye wabura umwuka utiri kase pase irabikoze kandi ntabyikoze ibiki ikoze ibiki Imana yambwiye muri ijwi ry'umugore ngo mbabwire ngo mwirinde ibisindisha irinde iki aro wese wagiye muri korali shanje numva nta mwuka mfite kandi baranandemerera nibakuremerera atura hasi wiruke je ntago bandemereye nta muntu ukorera Imana mu ikipe ahubwo ukorera mu ikipe ari ukorera Imana ku giti cyawe aramubwira ngo wirinde ibisindisha byose n'ikisindisha hanze hari ubuhanuzi busindisha zana amafaranga nguhandi akaba yakubise poche ati bi wahamagara telefone akakwihorera ariko icyo yamize yakimize ariko nta yindi mpamvu yabiteye nuko Imana mwe mbabwire ngo muri Yesaya harasobanura ngo ngiyo iyo mujya mwe Egiputa kugisha inama mwisiraheli nta mana iriyo ngo rega farao ngo niki ngo numuntu ngo ni farashize ngo nta mwuka zigira bivuze ngo mavuta agaciro icyubahiro kugira ngo usamiyonda kugira ngo wigire imbere ngikidendeze mwari komeye amashyiko muryanze iyo jambo nuko rwose ko aramubwira ngo kandi wirinde kurya ikintu gihumanye kintu kigize gute kuko uwo mwana azavuka azaba akomeye iby'Imana yo guhabira komeye irinda kurya ibintu bihumanye ibintu bigize gute simvuga kabenzi ukaba gatwara ni benshi n'abakarya ni benshi ahubwo mu isi y'umwuka bivuze iki hari ibintu ubundi bidahumanye ariko wabikoraho bigahita bihumana rwose ni munyemerere ndi umusaza mbivuge nemye bivuge mpagaze amwe nka pasitoro Pasitoro. Amavuta. Revera. Bivuge mushumba bivuge. Ejo bundi azaba arakanye guti KDR. Dogiteri Revera ntambabaze. Amavuta. Muri teoloji. Aho ndi gukurikirana gushinga amatoro no kuyayobora no kujya inama mu bijyanye n'ubukungu. Statistique y'itoro nibyo niga. Ubwizukuri icyacumi si umugisha nimusubiriremo ni umugisha iyo kiriye se kiba umugisha gihinduka iki ubwo se ntigihumanye nimurebe ukuntu mwahumanye mungana mutyo rero ko mundebye nabi twemeranjwe ko icyacumi ari iki ni umuki iyo kiriye gurahumanye ndebere mufumo yose iri muri yonda yawe rero yawe mana we ndebere mufumo yose iri muri business yawe rero ariko muhumure haracyari habyiringira impamvu adikusa mandotaye is locutasi indraya bonifor mavuta pekuwa andos impamvu ijambo ryaje no kugira ngo utangire ro premier nta muvumo kuriho
babasi ituro ryishimwe n'umugisha cyangwa n'umuvumo ubundi ituro ryishimwe riza sukari kimana iba yakoze none se kuva wabaho nta kimana irakora uyishimisha umunwa gusa muzamure haleluya karindwi muko mubyinire gutya mbyine wabyinye mu ikofi yawe ko birimo busa birivuga iki ariko nta perezida wagaho bahanga arihe ngo musuhuze perezida ibiri yuzu ku nivuga mu gitabo cyo kubara ngo abagabo bajye biyereka imana gatatu mu mwaka umwaka utashye ngo kandi ntibakaze imbokoboko uyu mwaka mwiyeretse imana gatatu hari cyo mwazanye se wese ubwo ntimwishe gahunda c'est la bible non bibiliya ni amahame ntabwo ari amagambo perezi haguruka aha ntabwo twongera kwakira haleluya umunazo imana iradutaba reka dure aha tugeze muri muho babagira bibiliya iravuga ngo shaka uze kureba mu kubara haranditse ngo nuko abagabo banyu bajye biyereka imana gatatu uko umwaka utashye ngo kandi ntibakaze mu nzu imbokoboko nihagira ngo anareye muri telefone naribona perezi baraje muri venti demukora y'iki se kandi mwaraheze muri venti ye wari uzi impamvu imana itavuze abagore reveruzi impamvu iryo jambo ribarehandikire ngo abagabo bajye baza ntibakaze imbokoboko gata uko umwaka utashye abagabo bajye baza mu nzu yanjye gatatu ngo kandi ntibakaze imbokoboko si bibiliya se zaba se ngo akira afatashe kuzarandura akura ekado abagabo mwaribonye ndibahereza sirahari mwaririmo mwandagira ngo ndibasobatagira ngo nibipindi by'abantu nuko umwuka mfatiya ntatinda se kandi mwamutara kuza ntimwaje n'igihe mwaje mwaje imbokoboko kandi ryo ni iteraniro ry'abagabo aho hatinde ry'abagabo ryanditsemo gatatu uko umwaka ugiye gushira babikora mu kwezi kwa cumi na kabiri ku cyumweru cya mbere n'icyo hagati n'icya nyuma ya noheli kandi ngo ntibazane urutwe rusa se mwaribuze ngo ndibabwire aho cyangwa mwaribonye ntari hari ariho rirabura ariko narumiwe reka genda ibashakire genza aho ryanditse shiramo akazi kindi bazanire reka nze ndibazanire reka ndibahe amahame y'imana ni ko akora abagabo niwandika abagabo andika imbokoboko gusa urahe tubabona kangahe baguha kazindaro uvuge ayiwe mwana kare nyabo ngaho tukisuka iki kigambo cyakatonda shyiramo twumva ehe ravuga ngo uko umwaka utashye abagabo bo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'Uwiteka imana yawe ibihe bitatu babonekere ahantu izatoranya ari hano muri Shiro yatoranya bayibonekere imbere mu minsi mikuru y'imitsima itasembuwe no mu minsi mikuru ikurikira amasaba atarindwi no mu minsi mikuru y'ingando ariko nibazaza ubusa imbere y'Uwiteka amen ntibazaza iki none se mushumba revera abagabo mwaje kanga ariko bazi oya bagomba kuza abanyine ntabagore barimo n'abagabo basa bambaye amapantaro n'amashati bagafunga karuvati bagasiga abagore mu rugo
mukaza mugashimira imana mwagabuye nta kazi mugira imana yarabarinze gereza barinda amabusi barinda intambara mukavuga ibyiza imana yakoze ngo bagasasa hasi icyo gihe rero mugomba kuza hari bishop wanyu kuko nawe buriya ni umugabo mu bagabo kuko ni ushumbye itorero mukaza mukarambika ku birenge Jean Paul cyo mwaragikoze ayo nama hamwe atuma dukira rero kabaye igicarire nagira ngo mbahugure murakoze soza babwira ijambo rimwe anama hamera mwira ngo kandi uzirinde igisindisha cyose iyo shima imana n'ibyo imana yakoze yarakoze uraceceka ntiwabitekereje hari ibintu ukora bikabikizira ariko ijambo ry'imana ryansanze reka soze nkubwire ngo humura ntugire ubwoba torcha ntutinye usiogope ntutinye ibyabaye byarabaye nagira ngo munyemere mu mashi menshi mushimana muvuze impundu twakira umushumba wacu dusengere tukubwire ngo haracyariho ibyiringiro haracyariho amavuta kandi ibyo byose Imana yitoreye mu izina rya Yesu lekotarabasendemo amavuta professor amashi menshi ku mukozi w'Imana Apostle tumukomera amashi Levinante